ikaze mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV twageze kuwa gatatu itariki 8 ukwezi ni gashya ntare kabisa nako hasigaye iminsi 11 kugira ngo turudi Rwanda itangire kabisa Serge umeze ute Umeze neza cyane Iyo uvuze turudi Rwanda wumva iki Iyo uvuze turudi Rwanda mita numva rero ya Joseph je Arwe Joseph ndayisenga vuba Tayari niwe wano witabaza umutwe wawe Harya ndayisenga vuba n'etse twefite kabiri n'ibice bibiri Oya kabiri n'ibice bibiri cumi na kane cumi na gatatu se muntu wambere yitwaye ifite kabiri n'ibice bibiri oya nuva donc nyuma yitwaye bwa mbere ifite kabiri n'ibice bibiri iba pro niwe niwe niyo mpamvu mpita nibuka ngende Ndayisenga Valens ayitwara noneho kabiri kabiri kikurikiranye nyuma Aleluya wawe ayitwara na 18 kimasa anabwo atwara turupika hajya niwe kimasa anabwo atwara turupika na misabo buri hari anabwo atwara turupika na misabo anakina nicyo bita Paris Roubaix niyo shanwa isiganwa ry'umunsi umwe Yari ifite ibirometero 258. Yarayirangije? Wapi? Ntabwo byahura. Yageze hagatarayo. Ni umuhanda ubucana mu ishyamba. Nuno yageze imbaraga zirashira. Igare riramunanira riramujyana rimujyana mu. Rimujyana ahantu mu byatsi. Reka. Isiganwa kabisa ari komeye cyane. Gitorwa n'umugabo rigasimbye. Ubwo rero nyuma y'iminsi 11 nibwo hazakinwa ikitwa etape ya mbere. Kigali Golf Resort hara mu hafi ya golfe hara hafi y'abakinira golfe bagirwa amagana ni birometero 115 n'ibice bitandatu ku munsi wa kabiri abantu bazaturuka i Kigali abasiganwa bazaturuka i Kigali bajya igisagara bagirwa amagana ni heza bava i Kigali bagirwa amagana ni yakangara ni ya mbere ni ya mbere ubundi ya mbere yabagari uzenguruka ubundi yabagari Kigali ariko guhera 2019 2020 yatangiye kuba Kigali Rwamagana hanyuma ku munsi wa gatatu wayo nuvango ku wa mbere mu gitondo ku etape ya kabiri nuvango abantu bazava i Kigali bajya igisagara nibagera igisagara ntabwo izahaguruka mu gitondo ku wa kabiri ahubwo bazajya kurara abakinnyi bazarara i Butare i Huye bava i Huye mu gitondo cya kabiri bajye Musanze iyo etape rimeze gutya ifite ibirometero bingahe 199 n'ico bitanu ni ya mbere ni ya kabiri ni ya gatatu yes ni ya gatatu ifite ibirometero 199 na metero 105 hafi metero iyo etape ni ya gatatu mu bune ndi kuvuga mu burebure ni ya mbere ni ya mbere hanyuma bazava i Butare nkuko bisanzwe nyine nkuko umuntu Butare akaza i Kigali nibagerera ku giti cy'inyoni bakate bajye Musanze bisanzwe ntago kuva nyine Butare bisanzwe muri kumuza i Kigali harimo tuzamuka cyane none ibaze nko kuvuza bara ku giti cy'inyoni ara ku giti cy'inyoni bakase nyine bagiye kuzazamuka za shyorongi harimo tuzamuka duteye ubwo kuzazamuka za ariko uriya mukino ni uwuvunanye wa mbere hanyuma bazava i Musanze ubwo hazaba ari ku wa kabiri bazajya i Musanze ku wa kabiri ku wa gatatu mu gitondo tariki 22 bava i Musanze bajya i Karongi bava Musanze bajya Karongi bazaca he ni ukuvuga bamera nk'abagira urubavu none mbere yo kwinjira muri rubavu ugahita ukubita mu rutsi hafi ya pfunda bagaca mu cyayi bagenda none nibagera i Karongi ku wa gatatu ntabwo bazaharara bazahita bazafata burira imodoka bajya i Rusizi aba niho barara hariho barara bafite Rusizi bajya urwo narwo ni urugendo rumeze nka kurusi urwo se bose bajya muri gatatu nayo ni indetaro bava i Rusizi ku wa kane bagira ubavu ku ntera kilometero 195 n'ibice bitanu niyo etape ya kabiri nini Rusizi Rubavu ibirometero 195 n'ibice bitanu vuga irarushwa n'iya ahubwo niyo ngese iya mbese ubwa mbere ibayeho Rusizi Rubavu Rusizi Rubavu ni ubwa mbere ibayeho ahubwo habayeho Huye Rusizi hanabaho habeho Huye Rusizi hanabaho ni hindi baciye Karongi bajye bageza Rusizi aho bageze Karongi ni Huye Karongi bagaragaza iriya foto ya Kivu Bet ni Musanze Karongi Musanze Karongi hanyuma ku wa gatanu urumva isiganwa zahaguruka i Rubavu ku ruganda rw'ikinywagi waje Gicumbi inzira imeze ite bazava nyine bazava i Rubavu nk'abazi Kigali nibagera mbere kugera kwa nyina ngarama kuri base bakate muri amahanda mushya bajya gusanga tetero ku wa gatandatu abwo abakinnyi bazagira Gicumbi bahita batega imodoka bavaze mu modoka barari Kigali ku wa gatandatu mu gitondo bavyuka bajya i Nyamata
bahazahaguruka ibaza Kigali kuri mu Kigali hari hejuru ubwe ni yakanga ya karindwi si yanyuma numunani ya numunani ku cyumweru basoze kanari ipi ya kanari ipi barayizi nyine ndi numundi mugishatwahe ubushize gero tudi Rwanda ukagahunda zifashe ukanyamo kamenya ko mucamakiza n'umugoro batwabwiye ko ikipe ya Benediction musanzwe muzi yasimbwe niyitwa Masters ni ikipe isanzwe iri mu Rwanda ariko ikaba iyo yanditse muri UCL mu gihe Benediction iyo itiyandikishije eh nje cyo Benediction yazize kandi none uri rushanwa rya turugirwa no korigeze kuri kabiri n'igice kimwe yamaze kuba international ntago arijya mutarendikije utari muri UCL ntago bishoboka muje amashyira hamwe by'amasiga y'umukino w'amagare ku isi eh nibiba gutarendikije ntago bishoboka nibaho ni wa umeze ah Benediction ni wa ukina nk'inyoni gwara bakinye tujye kugwa gwara bakinye barajya ubwo biratuma ngo ti mu Rwanda ikomera ti mu Rwanda biratuma tubaramo babakinye babandi twakivuga barukava ngo turategura tutekereza 2025 bagiye guhita bavoma tushatse n'ibyo twakora kuko n'umuntu ingi ya kabiri n'igice kimwe ntago twayitwara barita bashyiramo ngo abakomeye bakugushyemo abapeti bato oya bashirema ibikonyozi wa muntu nyine ibikonyozi ndabyemeye bigomba kujyamo sibyo akazimye ibikonyozi bigiye kuduhiki kuduhasho ibyo bikonyozi 2025 bizavugira ibyo bigira umugongo umwana muri turu ubizi neza ko tuzayirangiza washyiramo igikonyozi kizayisoza buryo biraruta buryo washyiramo ibikonyozi ariko ibaze wakiriye isiganwa ufite abakinyi batanu bati mu Rwanda ukarangiza ufite umwe urumva icyo gisebo byarutwa ugashyiramo abantu bakuru bamenyere ugafata nk'umwe cyangwa babiri muri batanu aha reka tujye twiyo tubyemere uka mixing reka ibyo ngiyo tubyemere sibyo kuko isigara ushobora kwibeshya ugashyiramo abana bose bagashyiramo ku munsi wa gatatu nta kibazo reka dushyiramo abo ngabo bakuru mu myaka ibiri tuzaba tumaze gutegura abasore beza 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 ashobora kuzajya muri 2025 bakazadukorera ku buryo nawe tutazaseba ubundi Masters niyo izaba irimo abakinnyi bashobora kuzafasha u Rwanda mu myaka itanu kuko niyo kipe irimo abakinnyi bakiri bato cyane wenda wenda Masters kubera ko irimo abakinnyi bato yo muri Arab New Arab ni n'abanyarwanda bose fu. Ariko sibo ko batiteguye biraza gukunda ro. Bari tugi bavuye muri ntuzi, bavuye muri Arabia Saudite kwitukira. Amashuri imigi cyangwa cyangwa. Imisi bavuye ejo bundi kuwa kata. Oya nimba bavuye ubwo zisa. Meze neza. Bavuye mu bibiago ni fresh kubera ko bavuye no mu marushanwa. Bavuye mu marushanwa rikomeye cyane ryo kuzuba. Bitwa Prince. Tusuze n'abantu babadukurikiye. Amwita Prince, ubone giye mwita Prince Kid, umusore ukorana na bakari keza kuri huguka. Kaga muri se kavuga ati ndabona mumeze neza cyane kabisa n'umusore wanjye witwa Gashuye hano ruguru akoze hano bita downtown na Chic uko nyampitira yo Chic byanditseho ni Chic Building bitandukanwa na muhanda downtown ni yanzu nshyashya aho imodoka z'inyamirambo zisokera yes umeze nk'ujya kwa ubundi downtown ni muri gare downtown ni katikati nyine muri gare hanyuma Chic ni hano mu Chic iri hano buryo irimo hano za Kate Radio zikorera irani yo Chic hakaza Mic Mike ni ibanza hano. Hano. Hakurikiraho Chike. Akabaho Chike akajya downtown. Akabaho downtown hano. Habanza Mike. Habanza Mike. Hakurikira Chike. Chike. Hakurikiraho iriya nyubako nyine ya gare. Ari amazu ya gare nyine. Downtown. Nyine ya downtown. Waramurangiza ugahita wambuka ujya kuri iyo nyubako nshyashya. Iriya nyubako nshyashya se? Ntabwo ifatishije downtown. Nayo ni downtown nyine. Reba nk'umuko witwa Melissa mpamagaye ndi mu kiganiro. Melissa ziba mwitabye. Reka nisuhurize uwitwa Gashuri acuruza downtown acuruza inkweto. Ubwo ari nako suza uwitwa Divine wabona abonye mpamagaraga mu kanya. Divine harya handitseho Divine. Makerere. Claude Makerere. Gashuri ariko diye abantu bagiye ni umwana muto rwose uri kwiteza imbere abantu bagiye bashaka uburyo bajya kumureba bamwita Gashuri nta muntu utamuzi downtown kuri ino zibanza rwose. Ubwo rero reka mbabwire ko tumwe na Gorilla Games muri gahunda ya ubonye ko byahindutse. Weekend jackpot ntabwo zikiri miliyoni zirindwi. Zaba icumi urabeshye ntukuri urabeshye reka mbyire kandi nijoro nabivuze muri mu ncamake reka mpite mbireba jya kuri twitter yabo babihinduye cyangwa guhamagara Chris kandi ngiye kure oya hamagara Chris kwanza live muhamagare wumve Chris reka muhamagare live muhamagare wo rero weekend jackpot ubwo wanze kuvyemera muhamagare abye abikonfirme ngiye kumuhamagara nabo yes mugira icyo kumushakira kama sobanura weekend jackpot uri ko yarisanzwe wafataga ipari bashyize ku 9 ubwo nuka nzikanye 8.8 urwego ukajya ku 9 ukabona iyo pari kuvuga uko izagenda byarangira kuguha miliyoni zirindwi rero nubu byahindutse niyo makuru nzanye Serge Tarazi nuko ubu ngubu noneho ubikoze bigakunda nuko ugomba guhabwa miliyoni 10 ntabwo zikiri zirindwi ngiye Chris namuhamagaye hanyuma ngiye nacyo tsigare muri rwego kugira ngo niba tuzitsindiye turi babiri tuze kubona gatubutse kurushaho urumva ubwo rero mukanda kanyeri 8.8 urwego mukurikiza amabwiriza n'utarandikisha kimwe nuko wa betting uciye kuri washatu playgorilla games washatu akadomo playgorilla games akadomo com hanyuma rero ukaba wakandikisha ukana bettinga hanyuma kandi bagufitiye gahunda ya happy friday naho ufata amafaranga ari hejuru y'igihumbi ukashyira kuri konti ya playgorilla games aranyitabye Chris wiriwe
Meze bitez. Ugire kuri live kuri BTN. Uri live kuri BTN ni Serge. Eh okay. Meze neza. Meze neza. Twabonye hari byagiye bihinduka kuri hari byagiye bihinduka kuri gahunda ya Weekend jackpot. Ya Weekend jackpot. Ubu bihagaze gute? Yeah. Ubu se bihagaze bitegira dubwire mu ncamake kugira ngo nabantu dukurikire tuba updating. Yeah, so kuri Weekend jackpot. Eh. Ubu ngubu twamaze ku updatinga imikino yavuye ku mikino irindwi mu mikino cumi ariko n'ibihembo nabyo turabizamura ubu biri kuri miliyoni cumi yego gusa icyiza ni uko kugeza ubu ngubu nta cyahindutse ku mafaranga yo kubetinga aracyari 500 kugira ngo ubashe kubatsinda izo miliyoni cumi yes ubwo ngubwo bivuze ko igihembo ni miliyoni cumi ariko amafaranga aracyari ni 500 kandi imikino ni icumi yego Chris ibyo twashaka kukubaza ugira umunsi mwiza ariko nshaka kumara sada ngenda n'imbizi nabyo twashaka kukubaza ugira umunsi mwiza arabana tayi babizi ok murakoze cyane nawe murakoze cyane wabyumvise ni byiza ko imyaka zigomba gucika ni miliyoni cumi ahantu handitse amafaranga se urumva nahayoberwa ngewe ariko nanjye nawe numiwe aya nungwe no eh miliyoni kandi nanabwo nanabisoma ariko nta kibazo no kuba bitubwiye kuri Weekend jackpot abantu musanzwe muyikunda cyane match zabaye icumi hanyuma watsinda mwavuga ko mwabikoze nk'abandi twakira ubushize ahubwo miliyoni zawe icumi rero aho ni muri Gorilla Games kandi kabisa uyu munsi turi kumwe na J yasana mu gakombe Serije we J yasana mu gakombe gura amafaranga 200 Divine ari kumbwira ngo nzamuhe J yasana ngiyewe rwose nyiva muri studio hituma magara hanyuma ngenzi kuzanire I'm telling you bamwita Divine ndanda yimwemereye Divine Jewe nyiva studio kwisa saa munani. Divine nanyo nkwemereye ji ya saa. Uramubona ute se? Kati kati. Jewe ndahita nzizana. Nta kundi kuntu namubona. Urumva rero nuzi uburyo ugomba kumubona. Oya we nawe wari wazemeye ubwo turamushyira amoko nyine. Ni amoko ane. Ni amoko abiri nawe muhanda abiri. Ni umunani. Uramuha amoko abiri nawe muhanda abiri. Oya ngiye ngomba kumushyira amoko yose uko ari ane. Nawe mushyira ane. Nawe ane yose. Nta kibazo. Ubwo aragomba Divine agomba kwakira ji za sana umunani. Ewewe. Ako tuzana ni n'umukobwa n'umukobwa wenyine n'umuntu ubu ngubu dukurikira yifuza ariko mu minsi yashize no mu minsi irimbere tuzaze Esterano ruguru minsi yashize mu minsi irimbere tuzaze Esterano ruguru kati kati Estera ahubwo nagize ngo yarazibonye ntago arazibona ariko ugomba kuzibona ari igikondo kati kati ari igikondo urumva ko ari neza cyane iziji umunani ube witegura kabisa sinzi ngo nitwa ngo hope ngo uzishaka niko prince ambwi barashaka zijasa prince hope zishaka jiya sana ntari bi igura amafaranga 200 zishaka tugomba kuzibona igura amafaranga 200 prince nuyabura ngenda yakoherereza uzimugurire na amafaranga 200 nimba ashaka pome nimba ashaka ironji nimba ashaka umwembe nimba ashaka zose uzikombe nyokongeramo n'inkeri zose araza kuzibona kandi zibonere kugiye Yes, ngaye nguko rero na amafaranga 200 ubwo rero mugende muzirangure kabisa muziha abana bagiye ku ishuri abatoto muzinwe kabisa ubundi ni jiya sana uburyo n'abakobwa bakunda utuntu turi romantic akano kantu kano kajubona ko kari romantic ubyo gafunyitse uzaca no gafata ugutwi do uzaga umukunzi akuze ko ari uza no gafata nyine wigendera mu muhanda uzaga umukunzi wa rero kuri server ushobora gafata ugutwi ukigendera kano kantu uzaga umukunzi wa kuri server ushobora no kunywa durufashe gutyo wigize isire ngabe ku isire ugahita wigira isire ugahita wigira isire ukigira gutyo mwamubonye Saddam ubushize yari nishije indazi none abiretse kuna isire queen ariko wayinda ubundi umusire bitamaje ya sana uwo ngo na shaka akuzwe ibyo wando ufite inzara ndende ufite inzara ndende buryo bwo kutivuna ni gutyo uri isire ukaba utamaje ya sana uko bagushyira akantu ufataho icyo bita app with DJ dosana yifata gutya dore urwara rurerure hano ruraza rugakora ku muheha ubundi nago rukaza n'iki n'iki yiji ubundi yakorewe abantu bose kategori zose bose rwose uwo ngumpa papa uvuye muri sport ni directeur we n'ubwita ashatse nta ndwara kuri gushyira amagaya yakunda gutya kugira ngo yihute ahubwo kuko no gutwa ubundi siko gutuma ifunduka neza yego kugutwa niko nyine nicyo kugapfunda ubwo rero umpa papa uvuye muri sport ni gutya agahita gutwa so ngaye nguko rero agahera rero ka ni keza cyane nkuko abantu bari ku mucanga kuri beach katikati kano gahere ko bafatisha mwari kumoza kuko nawe kaje ufata uvuga ati nze bite shu bamwita mihigo Saddam nungu nungu mukude reka reka tuvaho ngaho rero tujye mu gikombe cy'amahoro kabisa tombora y'imikino y'ijonjora ry'ibanze icyabayeho ni iki pasina tuzanire uko amakipe yatomboranye bavuze ko amakipe 11 bitewe n'amanota afite urumva bitewe n'amanota
afite nyine bitewe n'igikombe cy'amahoro ko yarangije ubushize atagomba kujya mu ijonjora ryanjye ako nibyo ngiye ndabishyiki urumva ngiye byo ndabishyiki urabyemera na ko bose ko ni 11 se 11 gora ba 12 kubera ko yisigaye nta irimo urafata na 10 urafata indi yari inyuma yayo hite yinagamo ubwo amakipe na yahe zitondeke nyine se n'abazimenya hera kuri APR za Rayon za Kivu za Bugesera za Bugesera za Sunrise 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 irimo hano kubera ko ivuye mu cyakabiri Sunrise yivuye mu cyakabiri eh Sunrise yakuyemo na gasogi ndabyibuka bana yikubita ubwiza nyamagambo Musanze hano hayirimo kwakuyemo intara eh Musanze nayo irimo Etenseri irimo Jonjora Gorilla Etenseri irimo Etenseri irimo Marine Gorilla gukita imikino za 16 mikino ibanza Gorilla Sunrise Gorilla nizakira The Winners Etenseri The Winners yawe iratashye Regeneration The Jaguars binasa Regeneration gicumbi Rutsiro AS Muhanga Gasogi United Musanze dore match ikomeye my friend Ihe Musanze na Gasogi United Nyanza na Bugesera Impesa Intare Etoile de l'Est zakire Marine Rwamagana Cite yakire Gasogi Musanze mwe na Gasabo nibeshye Musanze ri kumwe na hehe Gasabo Musanze Nyanza FC Bugesera Impesa Intare Etoile de l'Est Marine Rwamagana City na Gasogi match toroshye Tansio Ivoire Olympique na Magaju Esperance na Espoir Ndende match ikomeye Ivoire Olympique na Magaju Azumva Voro Olympique n'amagaju asubuka ko The Winners. Witwe umureye ukuri ngo ntago yarazi ko na Sireyinga. Yeah, nizera kubibona umureye ukuri. Nizera kwisumenya ukuri kubera rwose. Eh. Umureye ukuri. Sakwiyeretse rata. Eh, muzima mvuga rero ko batubyaye kuki ubwo abantu babe basoma ibintu mvuga ni batubyaye niba amazi match 3 aba kuri bench. Nakarundi baje kuri Twitter yanjye. Niba amazi match 3 kuri bench, ubwo ni minota 200 70. Katika bench. Ubwo bivuze ko iyo umukinyi agiye kuri bench aba ari muzima, siko twumutse. Twa kameranye. Bari muzima. Noneho rero ubwo osaru azaba atahari. Hari ingingo niba bwatuje ari muzima. Atari ugufera bariyo. Mushyire muri derby. Mumene muri derby. Tangiye gutanye hari ingingo utangiye kumuteza. Na mumene muri derby ibintu birangiye. Hari ingingo utangiye kumuteza abantu. Oya nagara kumuteza abantu. Waretse iki? Ni kibazo nibazaga kuri. Waretse iki kwigumira kuri? Rega reka nkubwire sibyo. Roger rega me derby ayikina. Mbabarira. Roger sise iki match ya Kiyovu? Roger sise iki match ya Mukura? Cha Kiyovu se kandi zo twaranzwe ko bakina gusa. Numundi so ngizo ngari kindi tuzabona gishara kuri ya match. Match ya penalty. Aha. Ubwo ari abantu biteze ngo tugikura ngo match ibyo iki. Kwikina hanze y'ikibuga. Suzabibona. Apana cyo kuvuga ngo ni match fixing. Kukina nyine bari iri hanze y'ikibuga si ukujya kurengura. Buri abantu babona akazi mu Rwanda nabonye. Nabona kina 2023. Kubera ko ngaje ataha amaboko yahiye kubera kurengura so nguye nguko rero uko ijonjora rya mbere kabisa urano ni match match 11 sibyo siko bimeze match 11 ubwo zizatanga amakipe 2022 ubu ni azakina eh urumva ngo zizatanga amakipe 11 azasohoka ana amakipe 11 azavamo amakipe ari ibumoso amenshi ni azavamo ari ibumoso mbese ndese mite bikubwira Gorilla oya wenda gorilla na Sunrise reka tureke kumenya utu uruzani mwoyo hari The Winners sibyo la jeunesse neza ta ah camarades wa mucika igicumbi naba vivie naba fabie naba tsere ego kwa haji wa havase na bajaime ibibo ntago wavura kumva ubwo simaze kuvuga ibyo simaze kuvuga ebyiri gasabo yesi ya gatatu nyanza yesi ya kane Impesa yesi ya gatanu Ivoire Olympique yesi ya gatandatu na Esperance yesi zindi ngoma Etoile de l'Est namari niko nayo bavuze Etoile de l'Est namari ntago nziza ruzagigira Agatoile de l'Est Etoile de l'Est nayo izavamo sama chip munane mvuze amachip atatu ntavuze ni gore riri mu cyambere utamenya ngo bizagenda gute narutsira zakuramo muhanga na Rwamagana na Gasogi utamenya ngo biragenda gute ariko zingizi chip munane hano Ruzani mwoyo. Zizose ziri bumoso ndazikomeje. Yes, ngaho guko rero muri Peace Cup ko byari byifashe hanyuma tujye mu ikipe ya AS Kigali Serge. Mu minsi ishize baguze uwitwa Abubakar Jibrin Akukije niyo. Mu ma mediateur beza twabonaga mu Rwanda. Cyane. Urumva? Amikino y'ibiramaze gukina
Nimbere ko ataramenyana ni kipe nuko nimbere gukyanga. Ngaratangije kujana. Cyangwa batangiye bamurana waraje avuga ngo cabarara. Kipere ko yagowe. Dore ngo Jibrina kukije niyo. Abantu ntago bigeze bamenya agaciro ke muri AS Kigali. Kuko ari amafaranga AS Kigali yahaye mukura. Hari n'amafaranga kubera ko mukura yifite amezi atandatu ya Jibrina. Yego. Hari n'amafaranga AS Kigali yahaye akuke. Urumva? Noneho ayo mezi atandatu AS Kigali yaguze miliyoni 8. Amezi atandatu miliyoni 8. Eh. None kipe. Hanyuma amusinyisha imyaka 2 imuha miliyoni 10. Bivuze ngo ahagaze miliyoni 18. Kandi AS Kigali ntizasohoka. AS Kigali kugeza asohoka biragoye. AS Kigali gusohoka se? Biragoye. Itasubiri sana izategereza. Impamvu bigoherekanye kubwira. Twamaze kubona mu myaka myinshi ishize, myinshi rwose ishize yapera afashe umwanya wa mbere kugira ngo iwuveho. Kugira ngo uvuge bigoranye. Sibyo cyo ni cyambere. Kandi noneho handi AS Kigali akandira gatuma gisohoka. Urukumva ni mu gikombe cy'amahoro. Uvuga ngo niba Jibrina kakanye hagaze miliyoni 18. Aje kumariye. Uwitwa Manzitiro gahagaza ngahe? Kare ni nje investigation nayo. Ni Manzitiro. Serabwa amafaranga ya Jibrina ndi kuyakoza imitwe y'intoki ndaya kubwira gaciro ke. Ubwo abanyarwanda umupira wa Jibrina ari gukina muri AS Kigali yise ifaze 2. Mumenye ko umupira ari gukina hagaze miliyoni 18. Umvise? Miliyoni 18. Umupira ari gukina n'umusaruro ari gutangwa ku mugani umuntu ahita yibaza ikibazo kigira kiti Manzitiro ubwo ahagaze zingahe nka 25. So reka rero tuvaho ngaho twinjire n'ubundi kuri Mutsinzi Ange Jimmy kabisa uyu nguyu mu minsi ishize yagiye abeshyerwa ngo ikipe ngo ya CD Trophy izamuco bwatsi sinzi ngo ariko yisemo ni ikipe yitwa FK Jelive ikiciro cya kabiri muri Norvege kandi manutse no mwaka cyane. Eh ubwo rero Mutsinzi Ange akaba rero yasinye amasezerano y'imyaka 2. Umva nkubwire si umva ngiye mu rwose. Sishidikanya ko azitwara neza zitwara neza cyane. Ngiye rwose nkora amasengesho gake ariko nk'umuntu nasengiye mu peti yararimo. Mutsinzi Ange arimo aho nasengiye pe. Urumva? Kubona Mutsinzi Ange yagarutse mu Rwanda. Nuko umwana mwana yakoranye ishyaka. Kuno yitanze byanze. Mutsinzi Ange yavuye muri AS Muhanga. Buriya muri AS Muhanga umuselectiona bwa mbere. Yamuselectionye akina kuri gatandatu. Mutsinzi Ange umunsi Kiyovu Sport ikina Mutsinzi Ange abaye n'umwataka cyane muri mu bya metere score. Umunsi Kiyovu Sport ikina na AS Muhanga. Mutsinzi ni Omari wari wavunitse. Omari we. Hitimana. Hitimana Omari. Akinana na Gangi Muratsi. Ucyo gero mama Andre amaze gutsinda ibitego n'imbere 12 ngai. Ya Kiyovu arimo bomborenga fitine. Urayibuka? Cyane. Ayirwamo master yaragiye afunga Romami Andre neza neza Romami Andre do gutya biranga biranga rwose match yange na Mufelest. Mutsinzi Ange umutoza Nshimimana Eric abahamagaye president AS Muhanga. President AS Muhanga urahana no bintu bye bihurira na Rayo niki kumva kandi Masudi nawe yashakaga nde Mutsinzi Ange. Ikindi kintu umwe iyo minsi umuntu agurije akaba agushaka kimwe muri sport yari ndaye inshuti magara ya Masudi Juma. Kigeze sa mwana Bofis Karebura byibuka. Sibyo abakoze deal neza neza Mutsinzi Ange yafi kujya he muri AS Kigali. Mutsinzi Ange bagiye he muri Rayo. So ukora amazi akubita mu ibiri ye APA. Bamwongeza umwe akubita mu indi ahita yikubita indi ibiri muri APR. Abayigeno Portugal dore Mutsinzi Ange. So tombora rimaze gusohoka mu kiciro cy'abagore mu gikombe cy'amahoro Forever Girls zakira Nyagatare ikipe ya Taiga ikine na Rambura. Rayon Sports izakina na Macuba Women Football Club. Ndabuke ikine na Freedom Doga Kenye URCHMS ikine na Gatsibo mu gikipe ya Bridge izakina n'Indanga Indahangarwa Women Football Club. Ikipe ya APR ntabwo yiyandikishije. Ikipe ya APR ntagashye. Yarabutse. Ikipe ya APR y'abagore nzo kandi mu gikombe cy'amahoro. Nzo gukubitwa na Rayo. Ntago ishaka kuzana na APR na Rayo hakiri kare. Ndashobora kuba nzo gukubitwa na Rayo. Okay. Nkuko rero ko bimeze mu gikombe cy'amahoro. Hanyuma twirukanga cyane mbabwire ko turi kumwe na Interaco Feeds ndetse na Sofa Right ariko mbabwire Pacific irakoze. Aduhe gahunda ya Interaco Feeds bimeze bite ku kirungo uhi inkoko zawe amagi akaza yuje umuhondo.
ndetse na Sofarite business rero mugende mugura intebe bitanda meza ibintu byose ikintu cyose wifuza wowe cyaba cyo muri salon ndetse no mu cyumba ibanagana hari ya kabisa azasurwa n'umuntu akakunenga akabona muri salon ukamwicaza ku isekuru akabona muri salon isa wagera mu cyumba ukabibaza amasasa katurika pasi duhe intracofit ndetse na Sofarite business Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Sofarite business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyama hotel na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofarite business irakwere ku busirimu bukwiye wawe baraguhurugira ubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba no murimbo bikaguheshishema mu bandi Sofarite business ni ku kinamba ku karompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofarite business world of furniture Yes ngayo ngo rero uko gahunda zifashe muri Sofarite ndetse na Intracofit hanyuma pasi nanzanire amashusho y'umukino wa APR na Rayon Sports yo kubahuza hanyuma tureba agaciro uyu mukino ugiye kuba ugiye gukurikiraho agaciro APR yambabaje ukintu heruka APR yari 100,000 ubundi tego kimwe ku buso uvugire ku biciro umukino heruka byari 100,000 amafaranga menshi arije APR yambabaje Ya ugabanyije? Ya mbabaje rwose. Ugomba kuhanika. Ugomba gushyagiza nko kuri 95. Yabarwe. Ikone kababwiye ati twebwe tubarusha ibiceri reka dukuro 5. Muri VIP zikoreye kubigenza. Ndi kugira amafaranga 100,000. Kuba 95 VIP. Harya ni he APR yashize ibiciro? Ari yabanje gushyira ibiciro APR nayo kabidubura. Apeli ni kiyovu. Kuri uyu mukino ni 2,500 kandi nanyagirwa. Oya kanyagirwa simvuri zawe. Ni 2,500 adatwikiriye. Sibyo? Aho kunyagirwa. Cyangwa se aho kunyagirwa cyangwa aho kwicirwa n'izuba. Aho kukubitirwa n'izuba. Aho kukubitirwa n'izuba. Aho ushobora kunyagirwa cyangwa izuba rikagusanga adatwikiriye. Hanyuma ahatwikiriye urumva ahatwikiriye ni 10,000 bahenzwe ariko banze duhere kuri 5 sayo na kandi ari make 10 5 ni make ntago nkubeshya sada 5 ni make APR ubwo ndayemeye mukuru kumana 5 vuga 5 APR na reyo nese uko APR no mukuru bizagenda bite Bwoni ni igihumbi bahita babyumva. 10 atwikire VIP 25. Nice menshi. Nawe ntago ari menshi. VIP na parking pembeni 50,000. Ntago APR ntago rero. Umuntu wese tuzi imodoka ushaka ukunda umupira. Abuze senkane yo gutanga bakanamuparikira nahita mvuga ko uwo muntu aba abeshya. Nubwo waba uturutse I Kampala. Ukaza kureba match huye. Ukazana imitwaro. Ukaba udafite amafaranga, ukaba ufite n'imitwaro n'abantu byo kwishyurira. Ubundi umuntu ufite imodoka ni ry'itanu yaritanga. Hanyuma iyi match agaciro kayo birahura na n'amafaranga ni iki n'umukino uri gukinwa muri iminsi. Oya, ibyo ngibyo byo ntabwo biri guhura. Nagira umuntu n'umunyumva nabi. Namwe murabizi neza mwe muri gukina umupira ko muri gukina umupira mubi.
hagira umuntu umwe unyumva nabe yabo ubukina yabo ureba yabo yifuza kuzawukina muri gukina umupira mubi ubundi umupira uri gukinwa no mu zina kipe bakwiye kuba uri gukinwa mu mirenge Kagame Cup aha cyo ni cyambere ndakumva ikindi kintu uretse kuba abantu bakunda ama equipe yabo cyane ari ugukunda umupira nako amafaranga bayishyura ubu ngubu umuntu uri kujya kuri stade n'umuntu ukunda n'umuntu ukunda ikipe ndabeshye cyane 80% umuntu uri kujya kureba umupira n'umuntu ukunda ikipe umuntu udafite inyanya no gusura abashyitsi ajya ashaka n'abashyitsi kuko bakinnyi beza b'ikipe y'igihugu bejo hazaza benshi baracyari n'abatoya b'abanyarwanda n'abanyamahanga bitewe n'itegeko ry'abanyarwanda n'abanyamahanga bashyizeho muracyari batari ku mupira muri gukina ni mubi so reka mubwire ko rero turi muri gahunda ya uretse igitego arya niraga wagitsinze ari ke dumupaje ari wa mujene ufotoza areba masi mupaje anisete umuntu yize ngo hari ni preparation bageze ifatika none reba handure umupira amaguru ukavuga ngo ibumbi byanjye senkaye natanze byibuze nza kutabitanga nkaba nkaba nibereye nko mu rugo oya nkaba nibereye nko mu rugo nari guhemba ndi ibumbi senkaye umukinnyi mwiza witwaye neza na ukamubura turajuje igikombe cyangwa ubwo reka nibwire abanyarwanda kazi kabisa wareba football wagira ute gahunda yatsinda pe yaje kabisa kugira ngo igushyire ahabona kabisa nawe wigaragaze anakomba kugira ko rero ubu ngubu ni bisanzwe muri gahunda ya tsinda pe kubera ko ubu ngubu ufite amahirwe yo kwinjira muri tombora y'imodoka ebyiri zizatsindirwa mu minsi ikurikiranye ibintu bikomeje kugenda kaka video kameni noti niko ushaka niko ushaka njya ka se valante niko nkunda ubundi imiti ni mara uko noti ziraza kumanuka imodoka imwe dere Dubai we abantu bose ni imodoka byiri imwe ni ya Saint Valent izatsindirwa tariki 16 Gashyantare uyu kwezi kanda akanyenyeri rero kugira itsindire kanda akanyenyeri 5 6 9 ubwo uhitemo 9 handitse Valentine's Day cyakoze cyo umwaka ujya handitse imodoka ugure token maze winjire mu nyamahirwe mwaka 2023 umwaka 2023 uzanye impinduka dutanyane n'impinduka za danger kuzi kuba umuntu atarajya Dubai atazi n'indege ibyari byo hari n'umuntu utaragira ikanombe mu kibuga cy'indege kandi yarahavukiye indi modoka rero ni ya kabiri none tsinda pe mujyanye ni ya promosi isanzwe ikaba izatsindwa tariki 14 nuvuga ngo mbere ya Saint Valentin na Saint Valentin nyirizina 16 ni modoka Saint Valentin 14 ni modoka muri promosiyo isanzwe nta kindi usabwa rero uretse gusa the one and only way ni ugukanda akanyenyeri gatandatu icyenda urwego ubundi ugura tokeni yawe si imodoka gusa kuri wowe ufite inzozi zo gutunga moto yawe bwite nawe urakanda akanyenyeri gatandatu icyenda urwego ubundi winjire mu banyamahirwe bashobora kwegukana moto ebyiri muri cyumweru imwe izatsindirwa ku wa gatanu iyo ni ya Saint Valentin naho indi itsindirwa ku cyumweru yo muri promosiyo isa ku itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri wowe ushaka kuba uzarara neza ufite moto yawe nta kindi bigusaba ngo kanda akanyenyeri gatanu muri tsinda pe kandi rero ibihembo ewana biracyari ubwatsi miliyoni ya menerivare kandi niwe byagenewe rero kanda akanyenyeri gatanu gatatu urwego ukagura token yawe biraguhesha kwinjira abanyamahirwe bazahabwa ibihembo ku wa kane ejo ubu tuvugana umunsi w'ejo kandi akanyenyeri gatanu gatatu ikintu urwego ushaka ibihembo by'ejo ejo hari miliyoni imwe ya Menerivare umunsi w'ejo uzarangira n'umuntu ufite miliyoni imwe ya Menerivare hari miliyoni imwe yiswe ya Menerivare hari miliyoni imwe isanzwe iyi ngiyi itangwa buri munsi ibyo ku munsi w'ejo umuntu azaba yayibonye cyane mu ejo bazayiterura hari smart tv iri kumwe na bluetooth speakers n'ibintu byose wowe waba uzi uko ureba imikino n'iki n'iki ngumva akazi kikagezweho baguha na speaker hari mudasobwa hari imashini dodo turi mu iterambere hari amagare y'abanyonzi umuntu ushaka kugitinga amafoto na telefone z'ubwatsi za zindi za danje za smartphone zinyerera nk'iyi serije afite yahagaze ubwatsi nuko nguko rwose ibintu bimeze ubwo rero icyo wamenya ni uko ukinira ibihembo bisanzwe ukanakinira ibya special valentine biguha amahirwe yo kwinjira muri promosiyo ya tombora ebyiri za buri munsi
Mwari ime disanzuko wabwiye twatangiranye tubabwira isanzwe hari niya ubwo ngo isanzwe no guhitamo kuva kuri ngo kugera ku 8 ugiye ya Valentine special Valentine ni ku 9 gere nabana bagiye iyo kaze ku 9 hayitaza ndi mahitamo yose ushaka gukina zira numara kuzina ugibanze giye muri Valentine kuko ni imwe uyo nzi kintu irangi banze ugiye muri Valentine ubu nurangize kuko na muntu udakunda keretse abantu bafite depression zarenze mu rugo rwo kwa muganga muri simuje depression izo nakunda nuko bayijisha nabo abafite umuntu akunda kaza abangiye nabo ufite depression ngo ngiye ngo nago ngo byagende kandi ufite depression ya kuzura stade ya Dortmund sigire dropa ntago ntago ubwo yaba yakuzura uburayi bwose ukabwo niyo afite depression yakuzura inyanja ntago aba udakunda nase utarakunda nase wakunda nase nase wabatarakunda nibiryo basa cyako se ndafite umutima gusa va udafite umutima ubiva ngo ibiryo nta muntu ntago abura umuntu wese ubaho bafite umuntu akunda nase umunyonyo ndavuze ngo namwe tiburi yayo yari ibeye ubwo rero akurikiza amabwiriza kabisa hanyuma rero abakundana namwe tsinda pe yabazirikanye ukanze kanyenga 3 urwego ugahitamo 9 ahanditse rero Valentine's Day wahita winjira mu banyamahirwe batsindira ibihembo bitandukanye nka bya Saint Valentin birimo amatiki 10 yo gutembera Dubai kabisa ngo ni couple 5 na miliyoni imwe yo guhaha kabisa hariya kabisa Dubai wigaragaza kwishyurirwa byose muri Sheraton Hotel hariya i Dubai kabisa ugatemberezwa ukazerera kuri ya mafarashi na bya moto ya binyanyagira mu mucanga mu minsi 3 yose sa 72 urugisi nwo yirangusha ntabwo ngiye naryamo ngiye umuntu ngiri inama nange ndo ndimo ndakina ah Sheraton ibyo naza hanyuma rero abatsinda bahamagarwa buri munsi samwe n'igice mu mibyizi kuri RX samwe yazuzuye azabirenza 73 Kigali Channel 2 yo ni KC2 hakaza Magic Sport TV ndetse na BTN TV Big Television Network Big Television Network kabisa televiziyo mu hasi hejuru mbabwira ko muri turu Rwanda umuntu uzaba waka muri weekend kwa saa 10 aha muri weekend kwa kundi uburi muri rebera kamashe ureba ku live score reba niki niki uvuga ati ebana telefone ishira wowe telefone yawe uyifite hafi turabona nimero yamagara abanyamahirwe ni 0792400045 nuhamagara kandi nimero zari rwa 0745 ku bindi bisobanuro 0792400045 ku bindi bisobanuro hamagara 0788 1241 akanyeri 5 6 urwego ubundi ubuzima bwa bite buhinduka hanyuma Serge mu minsi ishize ku itariki ya 4 hashojwe imikino ya nyuma cyane hanyuma impuguke mu mpira w'amaguru wa Afrika bice baravuga ati dore ngabo 11 bamwe beza baranze irushanwa nanjye nase mvuga indi bagabo kuva nabo rwa mbere bonye kafu ikoze ibintu mu gahungu na tagize nabyo ni kafu mu rwanda mbere ati this is a very deserving lineup ndabwira ni is it is a totally fair lineup ever iyo lineup rero sorry mwizamu harimo Pape Mamadou Sey ni umunya Senegal mwizamu wa Senegal mugugariza harimo Mamadou Dane wa Senegal Ayoubou Abdellaoui Algeria Chouaribou Hebaoudi wa Algeria na Cheikhou Cheikh Sidibé wa Senegal hagati mu kibuga bakoresha defense system ya 4-3-3 Ramine Camara yungwe yaranyemeje kabisa Senegal hakaza Oussem Minezigue Algeria hakaza Adrien Mirado Alohassane Manana wa Madagascar yewe yungwe ni wa mbere nemeraho yuko ibintu bakoze ariko kuri bamwita Adrien Mirado Alohassane Adrien Manana uyu nguyu se so watwaye ibihembo rya oya watwaye ibihembo byinshi bamwita Solomon Pianona hanyuma abataka batatu ni Solomon Pianona Razafindra na Ivo from Madagascar hakaza Aimen Mahius uyu ni maestro ni wabaye MVP hakaza na Papa Diallo umunyasigari uyu nguyu nasize igitego Madagascar yes umutoza urabona umuntu basaza wapi Edikenti umutoza ni Pape Thiaw umunya Senegal hanyuma neza ndo wajyana muri umuntu wa Edikenti muri ikipe Senegal ifitemo 5 ifite igikombe Algeria ifite 4 yaba ya kabiri Madagascar yaga ifite 2 nibyo ariko mutuca nanjye cyako se ndemeye ubwo rero reka tujye mu mikino ya mu mikino y'igikombe cy'isi cy'amaclub
Cyo gikombe cy'isi cy'amakuru. Ariko mbere ko tujya yo mu Real Madrid ninjira mu kibuga cy'afite. Cyane mbere ko tujya mu FIFA Club World Cup 2023 komeje kubera mu gihugu cy'amaro kintu byatangiye gufata amavuta kabisa. Reka twumve ubutumwa bwa Rwanda Afam ndetse na Nziza View Guest House kabisa hari ya kwa Mzee George. Nziza View Guest House hano. Cyane. Hanyuma tugaruke mu kanya. Tujye mu gikombe cy'isi cy'amakurebe kiri gukinwa kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri nibwo cyasinye bwa mbere mu gihugu cya Brazil ni igikombe gihuza amakipe yitwaye neza ku migabane n'ibirwa ku isi ubwo ni amakipe yitwaye za champions amakipe yarahagarariye imigabane ubwo ni amakipe yitwaye za champions league wayo niyo rero ari guhurira hari mu gihugu cya Maroc it's a privilege for Africa to host FIFA Club World Cup 2023 urumva Rwanda Farm ndetse na Nziza View Guest House tugaruke mu kanya Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera Nyarwanda Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga handi ahuba witegeye mu rwa mukuru Kigali muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byayo byo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology dora karusho muri izi ntangiriro z'umwaka kuri wa munsi w'abakundana Saint Valentin uba tariki ya 14 Gashyantare muri Nziza View twabateguriye surprise ibihembo kuri couple izaba yambaye neza kurusha izindi ikindi kandi nuko couple eshanu za mbere zizakoresha booking mbere ya tariki 11 zizahabwa promotion kuri serivisi zose kuko tuzaba twakuyeho 20% Nziza View dukorera ku Gisozi mu Gakinjiro ahateganye neza neza na Papeke Primary School ku bindi bisobanuro mwamagara telefone 078 23 97 00 cyangwa se 078 37 74 40 mwana dusura kandi ku rubuga rwacu ari rwo www.nzizaviewguesthouse.com Nziza View Guest House a home away from home Yoho! Wow, urunu rwanje. Merci. Uskuno nayibonye. Wagiye, nindi ugiye gutsinda kati ya Bruce Melody hamwe na Shady Boo. Nindi ugiye gutsinda SNI. Yoho, cyangwa ni Shady. Haya haya. Abira baye. Aratsinda. Kurijikwa! Tsindiri bihembo bidasanzwe na Gorilla Games! Jakuri, playgorillagames.com Changu kanda kanyenyeri, umunane kenu kumunanu rwego! You bet it's fun! Tututu milioni, jawa! Iyandiki shukuresheshe promo... Uko gahunda azifashe kabisa hari ya mwafata nyo kwa turi kumwe kwa Mzee Nziza View Guest House. Mzee George, Mzee George. Swa mkwa kukwana mindani itukwanti. Kwandi twasanze ari ndani nakusura mwibaje wandi waguhaye bya bintu z'iki niki ntabwo ndanzize ne ese wajya mu menye ushaka ko mumenye genda ushaka izina rye vuba kandi na nimero ze za telefone ngendanwa akabisa hanyuma Juma nazifite Ubwo rero reka mbabwire ko tugiye mu mikino y'igikombe cy'isi cy'amakurebe cyangwa se FIFA Club World Cup iri kubera mu Maroc. Ikipe ya Al Hilal Saudi Club. Iyi ngiyi murayizi ko yari ifite abakinnyi 9 bari mu ikipe ya Arabia Saudite yatsinze Argentina ibitego 2-1. Yari ifite abakinnyi 9. Iyi ngiyi rero iyo match wasanze. Iyi match baduhaye ni iruve nimugoroba. Yungu Salem Al Dawasi. Niwatsinze igitego. Twatsinze igitego Argentina. Yego. Yatsinzemo 2. Nimugoroba rero uwitwa Salem Al Dawasi yatsinze penalty 2. Iyo yatsinze penalty ya kabiri yatsinze hari bari bamaze guha ikarita itukura bita Jansen yarangaye ikarita y'umuhondo ya kabiri yego bahita bamurambika umutuku yitwa Jansen Santos da Silva nageze mu ifuraga wakinnye muri Simba use Flamengo yabikinisha abantu Jansen Franco Vieira ntabwo yakinisha abantu bakuze bigeze kuri mu jeune afrique Hanyuma rero ibitego by'ikipe ya Flamengo byatsinzwe na Luciano Vuerto
ndetse na Pedro uyu munsi rero saa 3 dore match yo muriro ari ahiri ikipe y'itikinyejana Club of the Century muri Afrika irahura n'ikipe y'ibwami ejo nabonaga bita Carlo Ancelotti yahuye n'umutoza wa Maroc uyu ngo bakoreye amateka baraganira cyane no muri press conference ejo hari umufotografi w'inshuti yanjye witwa Nabilos uhariya muri Maroc ni ufotora ikipe y'igihugu yanyoreje amafoto ya Carlo Ancelotti ambwira ati nguwo ndamufite kati kati muri press conference Ancelotti yajyanye na Federico Valverde dukunda kwita ikipe ya Real Madrid ifite ibibazo yari amanuye ba Kamavinga barahabaye ikipe ya Madrid Karim Benzema ntaho hari wapi Eden Hazard ntaho hari Thibaut Courtois ntaho hari Lucas Vazquez ntaho hari Edouard Mendy ntaho hari Eder Militao ntaho hari hanyuma rero ikipe itsinda uyu munsi izahura na Al Hilal Club do Saudi aba bakinnyi umukino uzagaruka vuba ako bazagaruka muri uku kwezi hanyuma umwanya wa gatatu uzakinwa ku wa gatandatu tariki 11 Gashyantare uyu mwaka guhera saa 11 n'igice za Kigali mu gihe umukino wanyu muzakina ubwo ni Flamengo n'indi ibuze kuva saa 3 z'umugoroba ku masaha ya Kigali ni Al Hilal n'indi kipe zava muri ziriya dore ngaho aba bosi ba Al Hilal Saudi Club bavuga bati we are the winners wabona bagitwaye none nduzi kavuka Chelsea rero ni ibisi igikombe giheruka yitwaye itsinze Palmeiras ibitego biri kuri kimwe mu gihe ikipe ya Real Madrid ari ibitse ibikombe inshuro nyinshi bikombe bine kuva cyatangira mwaka wa 2000 cyari ifite kuri na Champions League nyinshi so ngaya ngo rero iyo ngiyo ni Flamengo ni umutuku hanyuma iyo yindi ni Al Hilal Saudi Club ikinamo ba Igalo Odion yabanabanje mbona mukura mu byanze Odion Igalo w'umunya Nigeria eh yarari mu rwose biranga kinyo mu ikipe Manchester United turabyina ariko biranga hanyuma reka tuvuge ngo tujye mu mikino ya NBA rero amateka yarayanditswe witwa LeBron James kabisa yara yakoze agashya akuraho agahigo gakatari gasanzwe kameze imyaka 34 babonye bita Kalim Abdul Jabbar wo musaza wambaye ikoti ry'umutuku you know what is you know what is yarashize agahigo inani kane LeBron akora n'umunsi yambaye ka koti kameze nka kandi kanje mukunda mwese mushaka kuzanyiba atangiye kandi urumva ari mina muci 25 na juri ubitwa Kenny ayina gamba mu 76 Kenny yamba no makote nka Snoop Dogg dog alima rero igihanganye mu mukino wa basketball ku isi LeBron Raymond James uzwi nka LeBron James cyangwa se King James yaciye agahigo ko kuba kugeza amagingo ya ari ufite amanota amenshi muri championnat NBA kugeza ubu ku myaka 38 muri sezo 20 amaze gukina amaze gutsinda amanota 38 n'amanota 388 akarusha inota rimwe Karim Abdul Jabbar uwo bari guhoberana kandi aracyatuje afite imyaka 75 Muhammad Abdul Jabbar wabimenya ukaba rero yari afite agahigo k'amanota 38 n'amanota 387 yamurushaga inota donc yari afite kumusiga inota rimwe so far ngabo rero abantu bafite amanota ubwatsi ngabo LeBron James ni uwa mbere nguri hejuru mu muhondo Karim Abdul Jabbar yasezeye uwo bita Karl Malone nawe afite 1998 urumva afite 1938 hanyuma uwo bita Kobe Bryant uyu nguri amaze kwitaba Imana Michael Jordan nawe yarasoje uwitwa Ducky Nowitzki nawe yafite 31 n'ibisago uwitwa Wilt Chamberlain nawe afite 31 n'ibindi n'ibindi hanyuma Shaquille O'Neal kabisa afite 28 n'iki n'iki ni ukuvuga ngo LeBron James niwe muntu ubu ngubu utapfa kunyeganyeza LeBron James yakinira Los Angeles Lakers yo muri NBA kabisa ku myaka 38 yaciye agahigo ubwo ikipe yatsindwaga na Oklahoma City Thunder mu rukerera banatsinzwe ariko akora agahigo batsinze 33 Karim Abdul Jabbar rero yaramaze imyaka 38 kuvinanikane yamaze imyaka 39 yego ubwo rero yujuje amanota icyo gihe yayujuje 84 nubwo yujuje amanota 1038 n'amanota 387 LeBron James amaze gukina imikino ijana 1410 amaze gukina sezo 20 atsinze amanota 38 388 urero James kuri ubu amaze gukina NBA inshuro gutwara NBA inshuro enye mu gihe amaze akina basketball birumvikana amaze gukina sezo 20 urumva akina yabaye drafted 2003 akina ikipe y'iwabo ya Cleveland Cavaliers mu 2010 yagiye muri Miami Heat ayitwa atwara ibikombe bibiri mbere yo gusubira muri Cleveland Cavaliers anafurutwa igikombe cya championnat 2016
LeBron James ari kumwe na Los Angeles Lakers rero kuva 2018 bwo yinjemo anayifisha mutwa gikombe 2022 ubwo yanabaga MVP ku show ya kane muri regular season. LeBron rero abitse ibikomere by'imikino Olympic amaze kujya mikino ya NBA finals icucu. Ku ruhande rwa Abdul Jabari rero Karim Abdul Jabari we warusanga heno gahigo nawe yakinyesezo 20 akina mu makipe abiri Milwaukee Bucks ndetse na Los Angeles Lakers. Jabari yabasha gutwara ibikombe 3 bya shampiyona ya NBA aba MVP inshuro enye mu mwaka w'imikino usanzwe cyangwa se regular season anaba MVP inshuro ebyiri mu cyo bita NBA finals ubwo ni muri playoffs. Ubwo rero mu yindi mikino nuko Orlando Magic nayo yatsindwaga na New York Knicks 298 ari nako ikipe ya Phoenix Suns yatsindaga Brooklyn Nets 113-112 Denver Nuggets 143-112 ya Minnesota Timberwolves New Orleans Pelicans yatsinze Atlanta Hawks 113-117 Memphis Grizzlies 108-99 ya Chicago Bulls Los Angeles Lakers 133-133 ya Oklahoma City Thunder. Umutaliyani Domenico Tedesco urumva yagizwe umutoza kipe y'igihugu y'Ububiligi kuzageza igihe bazabona niba yatanze umusaruro muri Euro 2024 uyu rero yatozaga ikipe ya RB Leipzig hari mu gihugu cy'Ubudage akaba agiye gutoza rero Ububiligi asimbura Roberto Martinez waseze nyuma y'igikombe cy'isi rwose byamucanze. Tedesco rero yatoje amakipe atandukanye ubu afite imyaka 17 yatozaga Leipzig yatoje Spartak Moscow atoze ikipe bita Schalke 04 cyangwa se Schalke 04 anatoze ikipe bita Elzgebirg urumva ubwo rero 2017 bagiye gutoza ikipe y'igihugu y'Ububiligi. Ladies and gentlemen babwira ko rero turi kumwe kandi na gahunda ya tsinda PSG nibutse abantu ko turi muri gahunda ya Valentine ubwo rero abantu bagende muri special Valentine ba betting nukanda akanyenyeri 5 6 9 urwego urajya ahanditse 9 urebe aho watsindira imodoka ya Valentine numa rero kuhagera urasanga muri ibindi bihembo nutsinda mu bazajya muri Dubai uzabari muri couple 5 ngo ni abantu umwe aherekejwe n'undi n'abantu 10 na matike rero 10 ya muri couple couple bazayigurita iki ya bazayigurita iki bita capo ticket ugende hariye makubita Mr. 2 mu mwicyo harimo miliyoni yo kuzahisha harimo Mr. 2 yo kumara yo gutembera ibintu bishaka kurya icyo ushaka kuganira amayinite za urubwatsi imodoka harimo ni imodoka rero imodoka se faranga icyo sabuga no gukana kanyere 5 6 hanyuma abari muri promotion isanzwe urumva kuva kuri 8 bo bazabona imodoka tariki 14 ni bizatangwa ya 16 ni ya Severant ya 14 promosi isanzwe hanyuma umunsi rero uramutse ukanze akanyenyeri 5 6 9 urwego ushobora kujya mu bihembo byo ku munsi byo ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo rero hazatangwa miliyoni ya Minerva ya Minerva tavuga Minerva miliyoni isanzwe miliyoni isanzwe smart tv yego mudasobwa imashini idoda yego magari y'abanyonzi telefone zigezweho uko ukinira ibihembo bisanzwe ubukuba amahirwe kabiri kuba wajya watsindira ibihembo bibiri bitandukanye hanyuma rero nimero ihamagara abatsinze 0782 yego 0792 400 485 mugiye nimero ushobora guhamagara wo mugihe ugize ikibazo ni 0788 124 00 mu mibyizi bahamagara saa moya weekend saa 10 mushambo kazi nawe gira umbwire ahantu usigaye uba kubera ko wakinaga taekwondo witumbira uvuga ngo safe flight ngo tuyu wigira iburayi ubwo rero nashaka kumenya ahantu uherereye uri kudukurikira eh ari mu gihugu cya Kenya dore ngo yarambwiye ati ndi Kenya ubwo rero mbwira ati mushaka kazi umeze ute se n'ikindi arambwiye ati ngo dutombore ngo tujye muri Valentine ngo dutombore imodoka ngo twigire Dubai wowe nawe se none se nawe couple yabonetse rero yes as mushaka kazi umukuye arebera inzega rwose umukoreye byo rwose atakeka ubwo rero reka tuba ashimire kabisa sereje ngushimire cyane ubona wakoze cyane hanyuma muze pasa bashyiremo matera Dodoma twe tuzasubire ku munsi wejo kabisa kuwa kane muri sponsor yo kuwa kane ariko saa 3 sereje araza gufunda icyama cy'inziza rwose nziza n'abategura icyama kibitsa ko turi rwandira kugira gukiri gukomanga hano tuzajya twaturira mu gitondo kugeza rigiye ubwo reka tubashimire cyane tuzasubire ku munsi ejo na pasa tumushimira cyane by the way imana ibarinde.
Yoho! Wow, urunuru rwanje. Merci. Bosco nayibonye. Twagiye, nindugiye gutsinda kati ya Bruce Melody hamwe na Shady Boo. Nindugiye gutsinda ese ni yoho cyangwa ni Shady. Haya haya. Abira baye, aratsinda. Kubijikwa! Tsindira ibihembo bidasanzwe na Gorilla Games! Jya kuri playgorillagames.com cyangwa ukanda akanyenyeri 87 urwego! You bet it's fun! Iyandikishe ukoresheje promo code BTN TV utsindire bonus yo gutega! Kina mu rugero, ubutumwa bureba abafite imyaka iri hejuru ya 18. Samsung 250 inyuma yo kubazanira telefone zitagira ikibazo mu mazi n'izindi zikubita hasi ikirahure n'ikimeneke ubu noneho haje ifite kamera izuminga ibintu biri mu birometero bitanu ukabibona nk'ibiri imbere yawe neza neza tubafite smartphone kandi ziri kuri promotion nka S21 A72 A52 A32 A12 A02 ndetse na A3 Core twabazanye kandi smartphone nziza iri munsi y'ibihumbi ijana ifata 4G muri Samsung 250 tubafite puse za TV ubwoko bwose bwa Samsung akarusho iyo ugize ikibazo wagera kuri service center zacu muri East Africa ndetse no ku isi yose dukora muri Kigali City Tower imbere ya station katagikora haruguru ya TDMIR tunakorera kandi iremera ku gisimenti werekeza kuri stade mu byapa bya Samsung 250 n'amabendera imbere y'iduka wadusanga kandi muri Grand Pension Plaza mu muryango wa Mango 4G Umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ntiwatoza umwana wawe ataguwe neza gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda ahubwo ibyinshi bigenda nabi umwana wambaye pampa itari ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi ese wakora iki ngo ibyo bikemuke icya mbere ni amakuru aguhe igisubizo wifuza icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za baby steps pampa ya baby steps iri hariye kuko ifite wetness and cater tukaba rutubabi twicyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana ayikoresheje cyangwa atarayikoresha iyo umwana ayikoresheje utwo tubabi dusibamaho nawe yatarayikoresha tukaba tukigaragara umwana wambaye pampa ya baby step ahora na kanyamuneza bigashimisha umuryango umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za baby steps pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu Ibirahuri ni bimwe mu bikoresho by'ubwubatsi nkenerwa ku nyubako yawe. Kuko uretse kuba bikinga bikinjiza urumuri mu nzu yawe, bituma hanabaho communication y'umuntu uri mu nzu imbere n'uri hanze bitabaye ngombwa kumwe muri abasohoka hanze. Ikindi kandi, ibirahuri bihe inyubako yawe design nziza n'ubwiza by'akataraboneka. Kuko mu iterambere Martin Hardware Toy for Rwanda yabazaniye, ibafite ibirahuri kuva kuri milimetero 3 kugera kuri milimetero 12 kandi harimo nibiri laminated. Muri Martin Hardware Toy for Rwanda kandi uzahasanga ubwoko bw'ibirahuri ushobora gusakaza ku ibaraza cyangwa rase inyubako yawe mu moko menshi y'ibirahuri tugufitiye harimo n'ibyo gukinga ku